ukabona nta n'ubundi washyiraho ngo ubone izi ngizi bitandatu akantu umugabo yakayicara Ariko magana ane tuyabonye koko muri kuzitama. Amatora nigeze gusubira hano atazwi reka ibitunguru nangahe ibitunguru nangahe bingibi ibi binini pavuro oya izo z'ijana za dose waratuguririza iyi shu mureba nayiguze amafaranga magana ane agashwamana gutya cyakoze pinari zo nazibonye ko pinari umufungo naguze 300 binantera kugura nyinshi. Izi ni kurujete nubwo zigiye zifite utubazo two kuba nazitsindagiye zigakobakoboka ariko izi kurujete nazo nazibonye ko zose naziguze 1000 arenye. Ni seleri murabizi ibyo biragura nk'ibyo mu by'ukuri ntababeshya ngiye guhabwa urandika nari maze iminsi mfite ibintu nkahaha mfite imboga nyinshi birakaze shofureri izi ni shofureri iteye ndayikunda cyane iteye nyikoresha amasosi yose izi ni inyanya nazo zongeye zahenze nari naraziguze kuri make none ndabona zongeye zahenze. Ikiro cyasubiye ku 1000 ntabwo byoroshye kubona inyanya nziza. Nabonye pinari zabonetse ngura nyinshi gusa nyine ni pinari nziza zishyitse ziri fresh cyane cyiza cyo kujya mu isoko aho baranguza. Ngura nyinshi ndazitekera rimwe zibike muri firigo. Mbere naguze kokombure ngura tuno ubwoko bw'utu dukokombure buto bugaragara singiye ubu butoya bw'ubucindegere ntabwo bujya bupfa ntabwo bunamba ntabwo bwuma nta nubwo bubora bari bwiza rwose. Kokombure zose ziguze 600 zose nubwo ari bugufi kandi ari buto ariko ni bunini burabyibushye kandi buri fresh cyane. Umusanzu rero badufunze kumufunga ngo kamwe kari kugura amafaranga
ni umufungo umwe uri kugura amafaranga 200 kandi wari umufungo uriho 4. So rero kubera ko nari nzibonye naraziguze nzigura ari nyinshi. Naguze n'amaronji ibiro 2. Amaronji yo yarakatutse ikiro ni 700 cyangwa se ni amaronji. Nyembe yo murabizi ko imaze iminsi yarakaze. Nyembe nayo naguze bikeya. By the way, nabwiye ngura utuntu duke nyine kubera ko ibintu birahenze. Simbizi. Karoti zahenze ku rwego ntarabona. Ungerageza ngura karoti z'igihumbi zikamara icyumweru. None ubu ngubu iza 2 naguze ntabwo nzi ko zizamara icyumweru. Karoti zahenze ku rwego. Imiteja ni ibisanzwe. Ayo ngiyi ni ibisanzwe. Imiteja ni ibisanzwe. Intoryi. Ikintu nabuze ni brokoli. Brokoli ntabwo tubuze rwose. Ibintu nabuze ni brokoli. Urebye isoko ry'ikabuga riragerageza. Isoko ry'ikabuga, isoko rya Ziniya. Ariko mbese ujye wumva ngo niba ikabuga ibintu byabuze, umenya ko kabaye kabisa. So rero ibintu nabuze ni intoryi. Bwize. Ikintu naguze n'ibiringanya. Nawe ibintu biri kuremeramo. N'ibiringanya ntabwo nzibagirwa ndazikunda. Turinganya natwo nkunda kugura udutoya. Kandi ko udutoya two dutubuka. Udutoya tunakatika neza iyo uri kugura. So rero ikintu ngiye gukora ngiye guteka. Kuruma njye hano n'abana gusa. Ngiye guteka. Uburyo ibintu bihenze nanjye ubwanjye kubisobanura ntabyo nzi.